niba waraciye mu ishuri ukaba warigeze kwiga, n'ese si amagambo ngenderwaho cyangwa se ushobora kwifashisha mu kwiga ikintu runaka cyangwa isomo runaka. Ibi ni nabyo abahanga bakomeye cyane, abakungu, abasirimu bakomeye cyane bagiye bandika kandi bikagira icyo bihindura ku buzima bwa muntu. Niba warigeze kumva amagambo y'ubwenge cyangwa se imbwirwaruhame, hari ikintu wigeze gutoramo cyahindura ubuzima bwawe. Ni nacyo tuje kugusobanura neza, watekereje neza uri kwibaza icyo tugiye kugusobanurira. Tugiye kubabwira amagambo y'ubwenge yahimbwe n'umuhanzi ukomeye cyane, nubwo atakiri mu buzima, ariko aya magambo yahimbye afite akamaro ku muntu uyasomye kandi akayashyira mu ngiro. Olivier Arambeneza niko yitwa. Mbahaye ikaze mwese. Mbibutsa gukora subscribe, like and share kuri YouTube channel yanyu cyangwa se televiziyo yanyu ikomeye cyane Olixue TV. Televiziyo ibagezaho ibiganiro, ibyegeranyo, amakuru, filimi zisobanuye ndetse n'ibindi bintu by'ubwenge bitandukanye. Wakoze subscribe, icyo dushyizeho cyose kikugeraho ku gihe kandi ku munota ukwiriye. Muri kwibaza se tugiye kubasobanura ku yahe magambo y'ubwenge cyangwa se ijambo ryahindura ubuzima ryahembwe nande? Nibyo koko watekereje neza? Umuhanzi umwe witwa Lucky Dube yarateruye mu nyandiko afata ikaramu arandika agira ati: Better to be alone and happy than being with someone. Ati ni byiza kuba wenyine kandi. Mbisubiremo neza, aravuze ati: Better to be alone and happy than being with someone and be unhappy all your life. Ati ni byiza kuba wenyine kurusha uko waba uri kumwe n'umuntu ukababara ubuzima bwawe bwose. Abantu benshi baradukomeretsa cyane tukumva neza, ahubwo yaba turi twenyine mu buzima bwacu tukabugenga nta bandi bantu batubabaza. Niba warakunze umuhungu cyangwa warakunze umukobwa cyangwa se umugabo wawe cyangwa umubyeyi wawe, yewe n'umwana wawe, wigeze wumva aho mwarakaranyije cyane cyangwa akaguhemukira, ukibaza cyangwa se ukifuza kuba waba wenyine kurusha uko waba uri kumwe nawe ukababara mu buzima bwawe bwose? Aya ni amagambo Lucky Dube yabivuze. Yaravuze yashaka kwerekeza ku Banyafurika ataho kubaho nabi nta byishimo turi kumwe n'abagashaka buhake, abazungu, abakorone, byarutwa tukabaho twenyine twigenga mu mahoro duharanira ubwisanzure. Aya ni amagambo y'ubwenge yahimbwe na nyakwigendera Lucky Dube, umuhanzi wa reggae music.